Bismillahi rahmani rahim. Amahoro y'Imana n'imigisha Imana itanga ikomeze ibane na buri muntu wese ukurikira Ubufasha TV. Twiyemeje kujya tubaha ibiganiro byagirira sosiyete nyarwanda umumaro, bikagirira Abanyarwanda bose inyungu, pana kuba byabaha ibintu bidafite umumaro. Uyu munsi rero twababoneye icyo twakita nk'umuti ku buzima bwa muntu. Urubuto mureba imbere yanjye barwita itende. Ndaruvumbuye bintera kugira amatsiko yo kumenya se ese Abanyarwanda mwese mwaramuzi uru rubuto? Uru rubuto barwita itende, ni mu Kinyarwanda, ariko mu Cyongereza ni dates, Abarabu barwita balah. Uru rubuto rero rugizwe n'amoko atandukanye. Aya ni amoko asa nkaho yorohereye, aryoshye, ameze neza. Umumaro warwo, niba uri umugore wowe ukaba utwite, iyo ufashe, urabona ko rumeze nk'impeke, impeke zirindwi zonyine, iyo uziriye, mu gihe uzajya ku gise ntabwo uzagira ububabare. Uru rubuto mubona aha ngaha imbere yanjye ni rwo rubuto Mariya, cyangwa se umwite mama wa Yesu, yariyeho. Yari yicaye ararurya. Rufite akamaro rero kenshi, akamaro gakomeye. Nagushishikariza nawe rero kururya kuko rufite vitamini zitandukanye, kandi rurinda abarwara diyabete, rurabafasha, abafite isukari nyinshi mu mubiri rurabafasha, mbese rufite isukari iri naturelle, isukari nziza itagira ingaruka ku mubiri wawe. Rero reka nkurangire waruvana hehe. Niba warubuze, unyandikire muri comment, umpe nimero yawe, hanyuma nkubwire uko warubona. Ikindi, uru rubuto ikintu rwagufasha mu gihe wumva mu nda yawe bitameze neza, bizagufasha mu gihe uzabona yuko ukeneye kugabanya ibinure mu mubiri wawe, uzakoreshe uru rubuto bita itende cyangwa se dates cyangwa balah. Ni ingirakamaro ku buzima bwa muntu, rufite amavitamini menshi atandukanye. Rero si ngombwa ngo ujye kwiyuha ibintu byakica ubuzima bwawe, kandi Imana yaratuvumburiye ibiribwa biri naturel byo kugira ngo dukoreshe imibiri yacu ibe ifite ubuzima buzima. Nkanjye rero niyemeje kujya mbazanira ibintu byabagirira akamaro, apana ibintu byakangiza ubuzima bwacu. Ubuzima bwacu ni ingenzi, ni umubiri Imana yaduhaye kugira ngo tuwubungabunge, tuwubake, tuwuhe ibyawugirira akamaro, kandi natwe bigirire akamaro imiryango yacu. Rero niba wakunze iyi videwo, kora like, kandi nawe wumva ko wayishimye wayisharinga abandi. Ubu ngubu nzajya mbagezaho ibintu byagufasha ku buzima bwawe. Ni wabirya bikakubera umuti. Nutarya ibyo kurya nk'umuti, uzarya imiti nk'ibiryo.